Ikosa si ugukosa, ikosa ni igihe ubizi neza ariko mu by'ukuri ukaba udashaka kubikosora. Burya ikintu udasobanukiwe ntukacyanga, ahubwo ujye ucyubaha. Impore disi, shira iyo ntimba shenge icyawe, koko niba ari icyawe nta kabuza niyo cyagusiga igihe kizakikugarurira. Igihe mugena byose, igihe nyaguhanura shyano nyaguhuha nyakabi. Igihe cyose wiyumvamo gushidikanya uzirinde gufata icyemezo niba udashaka kuzicuza. Uzategereze igihe kizaguha umwanzuro ubereye, ahantu hose hazamuka burya ujye ukenga haba hanamanuka. Igitonyanga gusuzugurwa gisekagura ibuye kikaricukura kikaritobora atari imbaraga gikoresheje, ahubwo kibikesha guhozaho. Kwizera biragoye cyane kandi si iby'ubu gusa, kuko kuva na kera hose byahozeho mu bantu bose, burya harimo abantu bose. Igihe cyose ubayeho neza inshuti zawe zibayeho nabi, ujye wicara uzi neza ko nta mutekano ufite. Igihe nari mfite icyizere nibwo mahirwe yanyuze mu myanya y'intoki, gusa nanjye sinaviriyemo aho, nayigiyemo isomo rimwe rigira riti: ntugapfushe ubusa urukundo rwawe rugabira umuntu utabiha agaciro. Ariko nawe niba udakunda ikintu basi ujye wiga kucyubaha, buri wese uzamutega amatwi ariko uvuge make, iraha n'indyarya burya iyo rikuvuyemo isi iragusema. Ukandavura bidasigana n'agahinda gakikiye kagenzi kako ku mugongo wako gahetse ishavu, kuko burya ibiguhaze nka kujya amavuta uyabona yaga burya aba yerekera gushonga. Akagusabye amaraso mugenzi wanjye ntabwo ushobora kuyakarenza, nyamunsi ahora akanuriye kudasinzira. Nubona utakibasha kubona inyenyeri mu ijoro uzahaguruka ugerageze ku gashyi uhagaze, ujye wiyuha kuya ariko utagamije gushimisha abantu na gato, kuko bene abo ntibatinda kwibagirwa abapfu. Impamvu zo ni nyinshi zatera umuntu kubabara abandi bari kubyina, kandi bitanakuraho ko mu babyina haba huzuyemo abashinjagira bashira. Igihe cy'ubwacyo nicyo kitugenera ibyo gishatse, ntabwo kiduha ibyo twifuza. Wa muntu ikosa iyo ribaye ntacyo ushobora kurihindura uretse kurikuramo amasomo. Ibyishimo burya nicyo gisobanuro nyacyo cyuzuye cy'ubuzima, bityo ntuzabare igihe wamaze wishimisha nk'icyatakaye ku busa. Ibyishimo ni igihe uri kumwe n'abantu ukunda ndetse n'ibyo ukunda, ntuzigere utuma ikintu ukunda kiguca mu myanya y'intoki. Ndekundorere njyewe ubabwira narashavuye intimba insago ku mutima, ni ukuri niba hari n'igihe nzigera ngira agahenge ngo mererwe neza, icyo ngicyo nicyo kintu ntazi. Gusa njyewe iyo ndebye mba nibonera bisa nkaho bitazigera binashoboka, kandi no gukomeza kubaho uko ndi uko nabyo mbona bitakunda. Oya reka nta bindimo kandi nta n'ibyo nenda kwinubira ngo nibaze impamvu ndiho, kuko byose namaze kumenya ko bitangwa na Rurema. Gusa ubu buzima twatijwe bwo bwuzuye imirongo myinshi itagira akagero ndetse no kwifuza kutagira iherezo. Burya buri wese yisanga inatazi uko yaje, wewe nta n'amahitamo runaka yigeze abigiramo, agica akenge byose akabyigishwa n'abasanze hafi ye bati: wowe witwa runaka, wavutse igihe iki n'iki, uvukira aha n'aha, ubwo ugasabwa kubifata mu mutwe kandi ukanabyizera nta gushidikanya na guke. Hari inkuru y'umugabo w'umunyamaboko wakoraga amanywa nijoro ubutaruhuka, akirirwa yiruka ku ifaranga kibuno mpamaguru yiyuha ku ijoro n'amanywa byo kudahumeka, ngo agire inzozi z'impamo nawe agire icyo ageraho. Nyuma y'igihe kitari gito uwo munyakazi yaje kubyimba umufuka, arangije azamuramo umuturirwa awukubitamo abapangayi, biramuhira iyo yubaka ngenzi yazo. Umushinga we warakomeje urakura, maze ubwo nawe atangira kurota ijuru rito, aho yari agiye kujya yahekenya yicaye, agiye gusoroma imbuto y'ibibiye zigashibuka zimugoye mu muruho utavuga cyangwa ngo wumvwe neza na nyiri kuwubarirwa atari nyakuwuruha. Mu by'ukuri kubwe yumvaga ko icyitwa imvune n'ibibazo by'amafaranga agiye kuba bikwebye, maze akitonjora imbuto yari amaze kweza ku giti cy'umuruho imvune n'ishavu bye, ariko yari yamaze kwibeshya kera, kuko atigeze agirirwa amahirwe yo kurunguruka mu buturo bw'ibyahishwe ngo amenye neza ibyari bimutegereje imbere he. Ibyo yagokeye yibwira ko bije kumumara umuruho burya ni nabyo byamwongereye, yagerageje kwitura umutwaro umanukana n'agakanu ke, urakagutura burundu abura amajya n'amaza. Kuko iyo yarebaga iyo avuye yabonaga harura byo kumunukira, yakuburira umutwe aho agiye akabona hatabaho byo kuba kure no kubeshywa, kandi igitangaje nuko naho yari ageze hari hamaze kumusesema byo kuhahaga. Yabaye muri urwo mpaka arundutse Munyakazi arapfa, ajyana agahinda k'umuruho we mu mutima we. Gusa ntiyisa kuko afite bagenzi be mu bamukurikiye biganjemo na ba bandi batajya bibuka kwijugunyira utwatsi aho umugabo aguye. Mbere y'uko barenzwaho igitaka bageze hahandi yahoze, bahageze babona ko runaka yari amabuye. Iherezo ry'umuntu ni ugushiramo umwuka, iherezo ry'ikinyabuzima ni ugupfa, bigasigara bikaribwa n'abandi batanabiruhiye. Imana Rurema yaremye umuntu imuha gutegeka no kugenzura iby'isi yose, ariko kubera kubwo kutamenya birangira umuntu ategekwa n'ibyo yahawe gutegeka, kandi bikamutegeka ubuzima bwe bwose. Uburyo ubukire buzima n'ubuzima bw'iteka ryose, iby'imiruho n'ishavu ntibikaguherane ngo ugume mu kazitiro k'ibyifuzo, kuko bene ibi ntibijya bishira. Ugusheta roho ngo ubone ubutunzi ibyo nta keza kabyo, iryo ni ibanga rya nyiraryo nubwo yigiza nkana. Iby'isi ni ubusa ngubwo ubutunzi no kwamamara mu gihe gito, igito mu bito cyashira ugapfa ukabisiga, ukigira kuba umucakara wa shitani ubuziraherezo. Ubundi se n'inyungu cy'ibanga rishe mu gutunga ibya mirenge uboshye ku ntenyo, ariko ukaba indengabavuma icyitwa amahoro n'umunezero ugacukubiri nabyo bikakubera inzozi utajya unarota, dore ko urara unashikagurika kugeza isaa kibitse. Wowe ukibasha kugirwa inama rata ntega amatwi mbere yuko nibwikira, ikiruta ibindi nta kindi, burya igikuru mu bindi ni ubuzima. Igihe cyose ukibasha guhumeka w'abazima bito w'abakiriho, kuko w'abapfu mbanza utanabaho, ariko igihe cyose ukibasha kuwinyuriza amazuru cyutijwe, isaha n'isaha igihe gikubura bimwe, naho ikigenzi cyacyo nacyo kigasesekarana ibindi. Ihangane ukomere ushikame kigabo, witwa umuruho w'ubuzima, umuruho w'ubuzima, umuruho w'ubuzima. Ngenditse Imana Louis Bertrand bateguriye kandi nkanabagezaho iki kiganiro. Reka nsoze nshimira cyane mwebwe mwese mudasiba kutugaragariza urukundo rwanyu, natwe turahari ku bwanyu. Murakoze, Imana ibarinde.